Nuri iyo uri kubona ni uje kurwazanya icyuma je kurwana. Ibi byabereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyarutarama mu mudugudu wa Kibiraro ya mbere. Ubwo umwe mu bakora uburaya muri mudugudu yazindukanye icyuma akajya kwica umuturanyi mugenzi we, yagera akamubura agatemagura ibyo asanze, gusa uyu muturanyi akabaje gutabaza inzego z'ubuyobozi birangira zitamutabaye ngo dore ko nazo zitabaye zikubitwa n'izi ndaya. Muri iki gitondo mu rukerera rwa Samoya n'igice niho nabyutse ngiye mu kiraka. Garutse nsanga urugo rwanjye rwatewe n'indaya ivuze ko ari umuturanyi wibwiye ko navuze umuntu nyina izanye icyuma ije kunyica ikaba yanciriye rido yanshwanyagurije ikaba yanciriye rido yamene na silinderi ije kunyica ubwo abaturage bayikizaga bayijyanye nahamagaye ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwose habura n'umwe wanyita abantu wahagera ubwo abaturage bamujyanye bamunkijije yagiye avuga ko nubundi ari bugaruke kunyica n'icyo cyeka cyaba cyatumye inzego z'ibanze zidashobora kuba zagutabara noneho inzego z'ibanze ntago nzi icyo nkeka cya mbere nuko iyi ndaya yananiranye muri uyu mudugudu n'ubushize mahindiri yaje kuyifata irabacika irabananira kubera yananiranye bamutinye cyane turasaba ubuvugizi kuri polisi n'umutekano kuri twebwe iyi karitsiye ubusanzwe ni karitsiye y'ibusinzi n'indaya y'ibinyobyabwenge niho biba kuri iyi karitsiye icyo nasaba cyo ni uko basaba umutekano seshi urambuye cyangwa bakanayisenya burundu bagaca indaya urugomo rubera muri iyi karitsiye ngenda saba ubutabazi kandi si njye njyenyine n'abayobozi buri teka hano bararwana n'ejo bundi bakubise abashinzwe umutekano niyo mpamvu banze kwirirwa baza gutabara hano musanzwe n'ubundi mukubita abashinzwe umutekano basanzwe babakubita cyane ubona muri rusange none wakubwiye muri rusange ndasaba umutekano wiyikaritse kuko ara indaya zaho zibangamira abaturage bose baratabaza mu by'ukuri nuko ari njye ubashe kuboneka ariko nabo ndabasabira ubuvugizi uku gukubitwa kw'aba bashinzwe umutekano ndetse n'aba bayobozi bakubitwa n'izi ndaya bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakagaragaza yuko n'ubundi aba bashinzwe umutekano bo bamaze kuba bananirwa gusa bagasaba ko akagombye kugira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi ngo kuko hatagize igikorwa isaha ku isaha muri aka gace ashobora kuzagwa umuntu nitwa nzamwita kuzeye inosa ubu ntuyemura muri uyu mudugudu bo muri rusange akaduruva yuko karimo nanjye niho ntuye koko ariko indaya yazo zidutesha umutwe nk'aho ntuye umuryango wanjye aba bahari abandi bari hirya abandi bari hino abantu bakunda kuzanira ni hariya hirya nta macupa n'ibiti birimo imisumari nuko nyine intambara y'ibihari ntabwo byakagombye kuba bikwiye asaba polisi kubazaza hano muri aka gace cyane cyane kuko hano akaduruvayo kahari na k'indaya n'abasore bagenzi babo bo umutekano muke ahanini uterwa n'ubusinzi baba basinze ukabona ingeri nyinshi zitandukanye z'abana b'abakobwa n'abana b'abasore ibi byamara gukurura ubusinzi bagahura bakarwanira hafi muri utu dusantre bamwe baza baturutse hirya za barinyahe abandi bakajya baturutse hirya bakaza bagahurira ni ukuvuga nk'abaturage batuye muri kano gace mwamaze kubyakira uru rugoma twararwakiriye kuko nk'umuyobozi w'aha ngaha abenshi yarabirukanye bamwe baragenda batubuza gusinzira nkanjye ubwanjye nshinzwe umutekano mba naje ndikumva ndushye ariko nk'ubu ngubu urabona ndimo ndatambagira ngenda gake gake mba nabuze amahoro nshinzwe umutekano nkora muri noza muri gaduwadi sekiriti nkora za kimihurura ngakorera n'iriya mu nganda za masoro turara natwe tuzenguruka ariko ngerangasanga n'akaduruvayo gusa nageze nsanga umukobwa afite icyuma ari ku muryango wa mugenzi we ikintu nabonye akora yashakaga kugitera umuntu mu by'ukuri yari yasinze ariko yari afite ubwenge kuko icyuma yumvaga yuko ashaka kukicisha uyu nguyu ngo yatanzwe nande n'umudamu uba muhano umudamu uba muhano niwe wabateranyije ngo uyu nguyu hari ibyo yamuvuzeho kuri mama we ibyo bituma ajya mu rugo iwe azana icyuma amucira irido amwicira urugi serire yayikuyeho arahangiza twe twanze kumurwanya ko ntabwo twari tuzi ibyo bapfa badashobora kuba babatabara kuko n'ubundi iyo bagerageje kuba baza aha ngaha mu bakubita ikigaragara cyo nyine iyo bahageze bakubitwa n'abandi bantu ntabwo bakubitwa na wa wundi wagize ikibazo bakubitwa n'ikindi kigare cy'abo ngabo bateje ikibazo nta kazi bagira barambura ni ibisambo nyine nicyo gituma
bahora ku muhanda aba yumva yuko we mu kugufata yaguhotera yakwica ashaka kugukubita ku manywa y'ihangu abaturage bareba nta wagukiza nta wakuvuganira ariko zarananiwe iyo baje baratwara abandi bagacika abandi ni ibyigomeke nyine mbese ubundi se byaba biterwa n'iki muri rusange ngiye mbona ikibitera no kudahaguruka ngo bakore bave mu muhanda ijoro ryagera bagashaka gukoresha icyo bita ubujura niyo mpamvu hanini bucya mu gitondo basinze barwanye bakomeretsanyije nibyo nitabi byose yaba urumogi yaba sigara byose barabimwa oya ntabwo ndarubona ariko abenshi nyeka yuko babikora kubera kuko baba banyweye ibiyobyabwenge ni inzoga kuko nizo mbasha kubona inzoga ibyo akenshi bakunda kunywa za nguvu amajini inzoga nyine zikomeye niyo mpamvu babyuka mu gitondo basaze abenshi baba bafite ibyuma bafite iki nyine ni ibyigomeke meruka kuzibona hashize iminsi ahubwo iyo bazisanze aho ngaho kwa ngabo ngo abazereza inzoga zikikomereza abashinzwe umutekano babahereza inzoga bakagenda murasaba iki noneho abaturage muri rusange ko bazihindura inkeragutabara ko zararushyiraho ntabwo zigishoboye kuyobora nitwa Irankunda Jean d'Amour ngiye ntuye muri hano ngana nyota aho ibundi ndaye sinzi bako sinzi ibintu basigaye bananywa kuko indazigaye zirasinda bakaduba gatangira kurwana bagatangira gukwicamo zose zikarwana none iyo abanyerondo bahageze barakubitwa nabo zirabakubita zirabakubita ubwo twebwe kibazo twebwe dufite nk'abaturage twebwe turabangamiwe n'indaya ziri hano muri karitsiye zirirwa zidwana n'ubu bari bamaze no kurwana bari bamaze kurwana sinzi abantu babacijije ariko ubundi guhera nimugoroba baheze barwana abanyerondo nta kintu baza ngo bakore dukeneye ubuvugizi turasaba kuza bagakora umukwabo muri kayitsinda zirimo bakazigabanya kuko n'abanyerondo batakibona bara ni kuko na byarangiza kubijyanye n'imibereho yayo yagiye bahanye n'ibitangazamakuru ariko yagiye ni iki umuntu abyangiza ku baturage batuye muri kano gace twebwe ikibazo ikintu kitwangirije twebwe dukeneye ubuvugizi kuko baze barebe ikibazo gihari ubuyobozi buzamuko bwo hejuru buze bidufashe bidufashe nabwo buturebere ikibazo kuko twebwe dufite ikibazo turabangamiwe cyane amaherezo none ni ugutangira none bazaba baterana n'ibyuma banigane usange bari n'ubujura babonarimo bwinshi cyane njya kwicarira n'utakazuba hari hepfo n'utakazuba njya kubona mbona iranda yari ihagasaha wowe ngo mama w'iri banki ugashinukanye ko ngo wowe na Chantal ngo nyamunini ngo ndabimura hano ngo urugi ndarukuraho ubwo uyu mugore yambwiye ngo turi ngo tumurimo ngo ideni ngo ngewe n'uno mukobwa ngo agomba ngo kudukubita ngo akadukata ngo icyuma ngo arakimutiza ndavuga ati sama muganza kuki ubyutse ubona umuntu yanyweye inzoga ukaba uri kumutiza umurindi kandi yasinze ngo azadukubite bibanye gutyo njye mpamagara umutwara se baravuga ngo agiye kutwohereza abanyerondo njye nase nihungira mpita ngenda kuko uri umuntu wanjye ari kunda nange kumuhereza ukunda ariko nabwo iyo nta muntu n'umwe ujya asahagera njye ntuyemo hari inyuma nari nahunze abantu bose babibonye ko nari nahunze ubwo uyu nguyu we nambwira ati urugi rwawe barukuyeho n'irido baciye arambwira ati injira mu nzu nkuriremo agakesi k'amafaranga nawe ati sinjya mu nzu yawe ngendagiye ubu nibwo mfite ngaruka none ariko bano ni umutarakabarwa navuga n'inzego z'umutekano mu byaje nk'abaturage batuye hano nta muntu n'umwe ubaza abantu bose nta muntu n'umwe ugeze adutabara kandi njye nahamagaye kuko uyu we yari yanagiye ni nanjye wahamagaye baturenganure badututura umugore n'ubushize n'ubushize yararwanya arwana n'abanyerondo arwana n'abantu byarananiranye muri uno mudugudu wenda nimba ntago uriya ari hejuru y'amategeko bakamwimuramo hano tukabona umutekano kuko twebwe
nihagira abandi muntu baza kuvuga ati mama uri bajya rwana cyangwa iki nibamudukize ni mu gihe twarinze dukubuka muri uyu mudugudu hagikomeje kugaragara umutekano muke ukomeje guterwa n'izi ndaya ndetse na zimwe mu nsoresore zari zanyoye itabi nk'uko zabyivugiraga gusa tukaba twagerageje kuvugisha ubuzwe ari bwo bwose burebwa n'iki kibazo n'ibyadushobokera.